ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amore y'Imana akomeze kubana namwe ngiye kubasubiriramo ya video yo gukoresha umunyu abenshi mwari mwasabye ko nayibasubiriramo mbibereka ubigenze uterera ufata akaboko k'ibumoso ukagahina ku buryo kiganza gikora ku ibere hanyuma waba uri umugabo waba uri umumama waba uri umukobwa uwo waba uri we wese ugafata umunyu ukawushyira ku rutugu rw'akaboko k'ibumoso nizere ko biri kugaragara rw'akaboko k'ibumoso hanyuma niba ari ibyo baguterereza byose ukabisubiza babiguterereza wasoza kubibasubiza ukahita wiyaturiraho noneho wowe ibyo ushaka uko wumva ushaka ubuzima bw'uko buzajya bugenda hanyuma wa munyu ukawumanurira ku kiganza cy'akaboko k'iburyo ukagenda ukawujugunya ahatari aho utuye iyo bisoje rero ufata amazi ugashyiramo ibibabi by'ikibonobono ukajya ubikaraba ukabikaraba iminsi irindwi bino bintu iyo ubikoze bakagira ibyo baguterereza barabisubirana ntago bigufata ntago bikugeraho barabisubirana hanyuma rero ibibabi by'ikibonobono mu mazi kubyakaraba birimo icyo bigufasha byo na bya bindi bamaze kuguterereza bigenda bivamo gake gake kugenda ubikora kandi nyabuneka tubanze twiragize Imana bazaduterereza ibintu yego ariko nta kintu gisumba isengesho mwakoze kubana nanjye Imana ibarinde.